Imboni TV. Nongeye kugusuza nkwifuriza ibihe byiza cyane wowe mu buvandimwe ukurikirwa nyuma kurikirana yitwa Imboni TV. Nje nitwa Ajabu Marashindi kumwe na Zeruba waramutse neza? Meze neza umunsi ndabona uciye ikiwa ariko ndabona sha mu mujyi wa Kigali. Hari ikirere cyiza cyane. Hiriwe. Ikirere kirere cyiza. Imvura ni umugisha. Ni umugisha bw'Imana nyinshi nayo ibifite byinshi iri kwica. Reka twigire mu makuru. Mu makuru ari kuvugwa hashize iminsi hari ibitero byinshi baye. Ibitero byahitanye abantu benshi cyane, ibitero bya drone, ariko turaza kureba muri rusange ibijyanye n'ibi bitero ikibyinshi inyuma ndetse n'ibindi bitaba byaravuzwe, ariko turaza no kureba muri rusange icyo bino bitero byasize n'igituma abanyamurenge benshi baraguye ahangaha. Ariko turi no kurundi ruhande hari umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye agamije kugenderera AFC M23. Ese kugenzwa nabo azaganira nabo iki ni irihe banga cyangwa se nihe butumwa abazaniye mu by'ukuri? Turaratwara muri rusange ikimugenza mu kuba yasura irihuriro rya AFC M23 uko byose bihagaze. Turaza guhera kuri ibi bitero byahitanye abantu benshi cyane. Zeruba uza kudufasha kugira ngo dusobanukirwe neza iby'iyi nkuru muri rusange. Si inkuru imwe n'amakuru menshi abavugwa by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo, by'umwihariko muri Bijombo niho nshaka kugira ngo mpere. Muri Bijombo ni muri ho plateau za Uvira n'iriya misozi miremire ya Uvira, n'ubundi niho hagaragaye Wazalendo abangaba nabo kwa Kirofoka bavugaga ko batesheje abangaba ba Red Tabara ndetse na Twirwaneho babatesha imisozi bari bafite ya Bijombo. Iyi ni imisozi iri très stratégique muri urugamba bari kurwana. Bavuga ko rero bamaze kuhafata ndetse bari berekeje ngo Murambya ariho bashaka kugera ngo bagasanga aho M23 iri bakayimenasa nayo. Izi Wazalendo zahamagariraga FARDC kuba bakomeza bakaza bakabarejwanya bakunga ubumwe kugira ngo bakomeze bagabe ibitero bikomeye cyane. Aha rero Twirwaneho na Red Tabara ngo bakaba barisanze n'ubundi bagomba kugaba ibitero bikomatanyije kuri axe ebyiri bagomba kuba batanya naho kugaba ibitero. Ubwo nibigomba kuba bituruka Minembwe ndetse mu majyepfo ya Minembwe ndetse na Bijombo yo mu majyaruguru kugira ngo babashe gusubizayo izi Wazalendo. Barabikoze nubwo Wazalendo bakomeza gusohora amatangazo bavuga ko utu duce aka gace ka Bijombo bagafite, ariko siko bimeze kuko Twirwaneho babakubise inshuro bakabigiza inyuma. Yego. Hari andi makuru menshi rero ari kuvuga ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ayo dufite afite byinshi agaragaza. Nk'ubu icyo abantu bamenya nuko ejo hashize ku cyumweru aribwo habonetse ibitero bikomeye cyane byahitanye abanyamurenge benshi, bitana abasivile benshi hariya imurenge. Ni ibitero byatangiye mu gitondo saa 9:30 z'urukerera nibwo ibyo bitero byatangiye. Anza kureba muri iyo minsi 3 nkuko ari watangiye ubivuga. Yego. Iminsi 3 irashize hariya mu bice bya Minembwe hagabwa ibitero bikomeye cyane. Hari n'andi makuru avugwa muri za Pwezero hariya abarundi bahakubitiwe no ndaza kubigaruka. Turanyaruka tubibabwireho byose. Hanyuma muri izi ho plateau za Uvira icyo abantu bamenya nuko mu misozi ya Kakenke muri secteur ya Rurenge mu bice bya Rubarati, Ruhuha, Marimba ndetse na Masango muri groupement ya Bijombo, hangano habereye urugamba rukomeye cyane. Wumve ko iyi Bijombo irimo intambara ikomeye cyane. Bijombo abantu bari kubyumva mwumve ko ari agasozi abarwanyi bose baba bari gushaka kugira ngo kabafashe n'ubundi kurasa umwanzi neza bamwitegeye. Ni agasozi k'ingenzi cyane. Yego. Ubwo rero icyo bamenya nuko muri Kakenge muri secteur ya Rurenge niba ari Rurenge ntabwo
njye nyabwira abantu ntabwo mvuga oya hariya ntacyo ni aya birumvikana mazina nubwo ari abaduha amakuru birumvikana bayaduha banditse hanyuma natwe tukabisoma birumvikana uko biri birumvikana hakubitiwe abarundi benshi cyane benshi bari kuri ligne de front kugeza ubwo hari imirambo myinshi yari iri ku nzira ari ahantu aho bari kurwanira nta mihanda ihari ni utuyira yego bagukubitira umurundi kugeza ubwo imirambo nyine yari yararitse kuri utwo tuyira ndetse bamwe bananirwa kwevakiwa bagenzi babo basubira inyuma bariruka yego kabuno mpamaguru abandi basigara aho ngaho nyine icyo twirwaneye ikora na 23 nabo babasiga aho ngaho nta nubwo bafata mirambo ngo bajye gushyingura ikintu cyabaye nuko hari intwaro nyinshi z'abarundi zafashwe na twirwaneho ndetse na 23 nyuma yuko babarashe babirukana muri kuri uno musozi wa Bijombo aha ni muri sheferi ya Bavira niho urwo rugamba rundi rwabereye yego bo andi makuru ahari aravuga ko humvikanye ibitero bikomeye cyane by'indege zitagira abapilote ndetse n'ibisasu biremereye cyane birasirwa kure umva hari intwaro zirasirwa hafi n'izirasirwa kure izirasirwa kure abarimo amaransi rocket birumvikana hanyuma rero ubwo na drone indege zitagira abapilote ibi ngibi byose bikaba byagabwe na drone izavuye ku ruhande rwa Kinshasa n'izavuye ku ruhande rwa leta y'u Burundi amakuru atugera avuga ko hariya Bujumbura burya kiriya kibuga kinini cya Bujumbura nacyo ni witegereza ukareba neza yego uko Bangoka bimeze kuba barahinduye ikibuga cy'indege base militaire na Bujumbura birashoboka ko ariko bimeze Bujumbura ashaka kuba ariyo ububiko bw'intwaro zaba izirashirwa ku butaka ateri cyangwa se izikoreshwa mu kirere zishobora kuba ngo ziriyo indege rero guturuka kuri izi mpande zombi ku bihugu bibiri mbabwiye zikaba zararashe mu misozi ya Minembwe hariya zikica abanyamurenge benshi barasha hitwa Karingi barasa hitwa Bidegu barasa hitwa Rubemba Karongi ndetse na Gakenke angaha hose baraharashe urumva yego hanyuma rero amakuru yandi atugeraho akavuga ko ibisasu byahitanye ubuzima bw'abaturage mu gihe abandi bakomeretse bikomeye hari inkuru rero yakomeje no gukwirakwira ivuga ko leta ya Kinshasa ngo yaba uyigaruriye nyine bya bice nari nababwiye muri territoire ya Minembwe harimo n'agace ka Karingi yego ariko aya makuru waje gusanga atariyo nkuko nabivugaga ntabwo aya makuru ariyo yego kugeza ubu ngubu ibyo bice byose mbabwiye biragenzurwa n'ingabo za General Sematama kuko ingabo z'u Burundi naho zahakubitiwe bagabye ibitero kuri axe zigiye zitandukanye ariko hose bagiye bahakubitirwa inshuro yego bo hari uburyo rero ibitero byagiye bigenda biba byagenze bite rero nukuvuga ngo icyo nahereyeho n'icyo ku itariki 8 ejo hashize nubwo n'uyu munsi ari ubwoba bw'abaturage bavuye no mu byabo kuva mu gitondo cyo ku itariki 8 saa 9 n'igice nk'uko nabivuze nibwo izo ndege zitagira abapilote ziturutse kwa Kisekedi na Evariste babombarize village nyinshi barashe muri village nyinshi za Minembwe bakica abaturage abandi bagakomereka babafatiranye na kagatotsi ka mu gitondo bamwe byabasanze mu mazu nyine umunsi wabanje kwa gatandatu ari tariki 7 iyi leta ya Kinshasa ni ya Gitega barashe Rugezi na Rwitsankuku yego umunsi wari wabanje kwa gatanu hari tariki 6 yego iyi leta ya Kinshasa ni ya Gitega barashe ku musozi wa Baruta barashe 2:00 n'igice z'ijoro ku cyumweru itariki ya mbere dutangira ku kwezi drone 8 nibwo zagiye zirasa mu Minembwe muri lokalite zigiye zitandukanye za drone mwibuka ko zahanuwe yego tariki 30 n'imwe z'ukwezi kwa mbere hari drone 12 nazo zarashwe
kuri Puezero na Rwitsankuku ndetse na Rugezi. Yego. Tariki 30 ahangaha ni drone 5 zarashe mu bice bigiye bitandukanye bya Minembwe. Hanyuma kandi hari ibitero byagabwe itariki 24 na 22 uyu mwaka niho turimo. Barasa muri Mukoko ndetse na Gakenke, udasize Rugezi, Biziba na Runundu, hose ahangaha harashwe na FARDC ndetse na FDN. Yego. Ayo makuru nuko nguko ateye. Yego. Noneho tujye kuri rya huriro, bamwe wa munyamabanga aragenzwa n'iki? Uri kugenderera AFC 23 aragenzwa n'iki? Niwe butumwa bumuzanye? Hari uyu ni umunyamabanga wungirije muri United Nations, umuryango w'ubumwe, aribwo UN. Iyo tuyivuze buriya UN ni ikintu kinini cyane, sibyo? Yego, ni kigari. Ishami ry'umuryango w'abibumbye, uyu ni umuryango w'abibumbye. Uyu munyamabanga rero mukuru wungirije umuryango w'abibumbye. Yego. Uyu mugabo yitwa Jean-Pierre Lacroix, secrétaire général adjoint de UN. Ashinzwe mu by'ukuri operation, nukuvuga ngo ibikorwa byose bikorwa kugira ngo bagarure amahoro ku isi mu bihugu biba bidafite amahoro. Aba muri izo operation de maintien de la paix et arrivé à Kinshasa. Uyu mugabo ari Kinshasa kuva ku cyumweru ejo hashize. Aragenzwa n'iki rero? Biteganyijwe ko, uretse mbanze mubwire kimugenza, biteganyijwe ko no mugabo agomba kumara amasaha 72 Kinshasa. Amasaha 72 urumva ari iminsi ngahe? 3. Iminsi 3. Yego. Hanyuma nyuma y'iminsi 3 akerekeza mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo, aho agomba guhura n'ubundi n'inzego za politike zigiye zitandukanye. Ariko noneho Tshisekedi nawe bakazaganira by'umwihariko. Yego, ibyo byurumvikana nka mwenyewe kuri igihugu. Agomba kuba araganira na Tshisekedi, n'ubundi bari kuganira. Yego. Umunsi wo ku cyumweru ubwo n'uyu wo kuwa mbere n'ejo kuwa kabiri aganira na Tshisekedi. Byose mu bimugenza n'ukureba uburyo kibagarura amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Uburyo ikibazo cy'intambara cyarangira bitanyuze mu isasu, ahubwo bikanyura mu biganiro bya politike. Tshisekedi akicara akaganira n'abanyapolitike. N'ikimenyimenyi, hari inama nkuru y'abasenyeri, hari y'abayobozi ba Kiliziya Gatolika hariya muri Kongo yitwa Senko. Hari kandi isese nayo ni inama nkuru yabo mu madini ya Gikristo. Yego. Aba bose bagomba kuganira n'uyu Jean-Pierre Lacroix, bakareba ngo ese bimeze gute, ikibazo giterwa n'iki. Akaganira na societe civile, urumva karaganira n'abantu benshi. Ariko muri rusange kigamije no gukemura kiriya kibazo, ni ukureba uburyo kibakemura ibi bibazo. Yego. Tshisekedi rero namara kumuratira ibye byose, namara kumubwira ibye byose n'icyazanye ibibazo mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo, uno mugabo yego azaza hano mu burasirazuba arebe uburyo kiyaganira none n'aba bayobozi bari Alliance Fleuve Congo 23. Yego rwose. Urumva hari uguhuza ibitekerezo. Nukuvuga ngo yumvise ibya Kinshasa, umwe aravuga iki undi aze yumve n'ibyariya uruhande yumve buri ruhande. Hanyuma ibyazakuramo ubanza ari byo azashyira umuryango w'abibumbye abereye umuyobozi. Hanyuma uyu ni umuyobozi wungirije, ni umuyobozi wungirije, ariko akaba ashinzwe operasiyo zose za peace restoring, ibyo byo kugarura amahoro aho atari. Urumva azagenda ashyire bagenzi bati ababwira ati ngibi byo nkuyeyo, narahigire kuri tere, ngibi byo nkuye ku mpande zombi, uruvuga iki namwe mfata umwanzuro w'icyo twakora. Yego. Uyu mugabo rero Jean-Pierre Lacroix agomba kuba nawe umutangabuhamya mwiza, namara kumva ibyo impande zombi zitanga. Umuntu ahigire biranumvikana rwose, wanigereye kuri tere ahantu ari kubera ikibazo, waza bafite n'amakuru ahagije. Azaba afite amakuru ahagije, kandi mu by'ukuri ntekereza ko iyo uganiriye n'abantu babiri, niyo waba uri guca urubanza, ugerageza kumva, uracekinga, ukabaransa, ntabwo ushobora kubura ukuri, birangira ukuri ukubonye. Ni nako bimeze.
ndumva rero ari ibyo ngibyo byose biri kuvugwa muri iyi minota hano mu burasirazuba. Izi ni update zari zigezweho mu by'ukuri. Hari amakuru menshi aba agezweho ariko n'andi mu kanya turayabazanire. Zuruba twoya mu kanya zogoroka tuzanye n'andi nabonye menshi ariko kugenda vuga no hino. Twoya rwose turi buze kugaruka kandi bakomeze babane natwe be kujya kure yacu. Wakoze cyane Zuruba. Namwe wakoze Marashi. Namwe mwese Imana barinde ibintu byose byo nakagaruka. God bless. Imboni TV, imboni ya rubanda.